Murakoze tugiye kwiga ingombajwi yitwa randende. Reka dutangirire kuri randende zo mu cyapa. Reka dutangire kuri randende nkuru yo mu cyapa. Randende nkuru yo mu cyapa nuko nguko yandikwa. Iyo ni randende nkuru yo mu cyapa. Randende ntoya yo mu cyapa nuko nguko yandikwa. Iyo ni randende ntoya yo mu cyapa. Randende nkuru yo mu mukono nuko nguko yandikwa. Iyo ni randende nkuru yo mu mukono. Randende ntoya yo mu mukono nuko nguko yandikwa. Mu byukuri urabona yuko zinora zitandukanye. Ra zo mu cyapa natwakirize zifite mugera zo mu mukono zifite utwakirize. Akakirize kara ndende yo mu mukono naka akakirize kara ntoya yo mu kara ndende ntoya yo mu mukono naka ngaka. Ikindi nuko icyapa kitaberama mu gihe umukono uberamamo gatoya. Murakoze. Amazina ni Justin Niyonkuru. Mukande subscribe, munakande no kunzogera, muhitemo akajambo or kugira ngo mujye mudukurikira mu buryo bworoshye. Amavideo abageraho mu buryo bworoshye. Mukande comment igaragaza icyo mutekereza ku byo twabatangarije, munasharinga abantu mubasangize nabo bamenye ibyo dukora. Murakoze, turabakunda ku mutima.